Tubahaye ikaze mu biganiro bya Pax TV Ireme News. Ejo bundi kuwa gatanu tariki 29 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 2021 twasuye Aimable Karasira Uzaramba ufungiye muri gereza ya Nyarugenge izwi ku izina rya Mageragere. Kuva yafungwa hari ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2021 kugeza none yinjiye mu kwezi kwa 15 ari mu gifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo. No kuvuga ko amaze umwaka n'amezi abiri yashira 3 atarahamwa n'ibyaha akurikiranyweho cyangwa se ngo abigirweho umwere. Cyakora bakarusha afite ugereranije n'abandi no kuba urubanza rwe rwaratangiye kubanishwa nubwo ruhoramo inzitizi zituma rutarinjira mu mizi nyirizina y'ikiburanwa. Mu nshuro ebyiri Aimable Karasira Uzaramba aherutse kwitaba urukiko zose yavuze amagambo akomeye mu rukiko. Bwa mbere hafashwe amajwi aratangazwa, bwa kabiri umucamanza yabujije gufata amajwi n'amashusho ndetse yongeraho kuba bigerageza bihanirwa. Ubu none tuzinduwe no kugezaho intashyo za Aimable Karasira Uzaramba nyuma y'aho muherukira mu rukiko, tukaba kandi tunabagezaho ubutumwa yabageneye. Iyi ni Pax TV Ireme News. Yewe ndi Hari John Williams. Mu gusura Karasira Aimable Uzaramba mu miganire ye abavuga nk'uko n'ubusanzwe avuga iyo ari ku rukiko, ntacyo asoba, ntacyo aca ku ruhande, ntanakoresha amarenga cyangwa inyereramucyamo. Ikimurimo kivuga uko kiri, ati niba ari ugupfa n'ubundi nzapfa, aba bantu ntaho wabacikira. Tubagejejeho iki kiganiro dutabyeho gato kuko twabanje kuvugana n'umunyamategeko ngo tumenye ibitabangamiye urubanza cyangwa se ibitanyuranyije n'amategeko, kuko mu gihe cyose urubanza rukibanishwa hari ibitangazwa n'ibitavugwa hakurikijwe imbibi zigenwa n'amategeko n'amabwiriza. Dukomeje tubagezaho ubutumwa bwa Karasira Aimable Uzaramba wahoze ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, akaba umuhanzi n'impirimbanyi yo kwishyura ukizana mu gutanga ibitekerezo. Muri siporo akora iyibanze ni karate. Cyakora muri gereza bwo biragoye kubona uko bakora siporo mu kato. Mu kubonana nawe nk'uko bisanzwe ni umwe mu bagororwa basurirwa mu kato batemerewe kugeraho abantu benshi baba bateraniye baje gusura ababo, kandi mu kuganira nawe haba hari abatega amatwi buri jambo ryose muvuganye. Yari yambaye inkweto za bodaboda z'ubururu zimwe asanzwe azana ku rukiko, yambaye n'agapfukamunwa k'iroza kavanzemo amabara make. Karasira Aimable arashimira mwese mukomeje kumutekerezaho, by'umwihariko yagize ati uzambwirira abansengera ko ari abantu b'ingenzi cyane, kandi uzanshimira abantu bose bajya bantekerezaho bakanyohereza ako gasukari. Namubajije ku mpungenge yari afite ku magambo we na bagenzi be babwiwe ko bazahemukirwa nyuma ya cogamu, ati ubu ntawe uherutse kutubwira amagambo mabi. Atari ko iby'aba bantu ntiwabimenya, ni ibintu utabasha kwitegura ngo bizagenda bite, ubimenya bibaye. Namubajije uko byagenze nyuma yo kwishinganisha ku rukiko ngo ye gukubitwa nataha, asubiza agira ati uwo munsi ntawankozeho, sinajya ngo mbeshye ko hari uwankubise, mbese ubu ndetse dufite agahenge nka hariya mu buvumo bwacu kwiberamo, noneho baduha abasuriveya b'abana beza, nta nkoni duherutse. Niba mu biganiro byacu by'ubushize twarabagejejeho aho abafungiwe na Aimable Karasira bagayaga uburyo bafatwamo n'abacungagereza babakubita, babahemukira, bababwira amagambo mabi, ntitwabura kandi nanone kubagezaho aho bashima abo bari kumwe ubu ngubu batabahutaza kandi batabuza amahwemo niba atari by'igihe gito. Ku bijyanye na dosiye ye, dore ko ari kimwe mu byo ahora agarukaho mu rukiko, avuga ko atemerewe guhabwa dosiye ye ngo ayisome abashe gutegura urubanza. Yagize ati kugeza n'uyu munsi nta dosiye ngira, barayinyimye. Guhererekanya ubutumwa bw'ibiburanwa jye na avoka wanjye biba bigoye cyane. Bavoka duhora akanya gato cyane, muri make imiterere y'ibyo ndegwa mu buryo burambuye ntayo nzi.
mbisomerwe ndi mu rukiko, simbihabwa ngo menye uko ntegura ukwiregura kwanjye. Karasira Aimable Uzaramba avuga ko gufungirwa mu kato bamaze kwimenyera we n'aba bari kumwe kuko ngo nta yandi mahitamo, nta n'uwo bafite wo gutakambira, ntawe bafite baregera, kuko ngo ibibakorerwa biba bifite amabwiriza ava ahantu hejuru kure bigashyirwa mu bikorwa n'abacungagereza na DIRIP, izina abaho umuyobozi wa gereza ariwe directeur de prison cyangwa se director of the prison. Karasira Aimable Uzaramba bigaragara ko amaze kwiyongeraho amagarama make ugereranyije n'igihe aherukira mu rukiko. Yambwiye ko muri rusange ubuzima bwabo hari icyahindutseho, ariko ko kubijyanye n'ubutabera ntacyo yiteze, ko mbese igihano cye kirekire gitangiye n'ubwo ngo azi neza ko ari umwere. Ni muri urwo rwego avuga ko icyo akeneye cyane ubu ari ibitabo byo gusoma, kuko ngo nibyo byonyine bibasha kumara irungu mu kato babamo muri gereza, aho batemerewe guhura, kuganira no gusaba n'abandi bagororwa, ndetse we nawe bari kumwe mu kato aho bafungiwe bakaba batanemerewe kumva iradiyo n'imwe. Muri make ati nta makuru yibera hanze ya gereza tumenya. Mu ncamake izi nizo ntashyo nahawe n'uwanyu Aimable Karasira Uzaramba. Abari bateganyije kumudutumaho ariko bakagezaho iminsi ku mpamvu z'amatariki, ubu noneho ubutumwa bwanyu tuzamushyikiriza nibutugeraho, kandi muramutse mufite indi nzira imugeraho mwabunyuzamo nayo mwayikoresha. Mbibutse ko akeneye ibitabo, ariko akaba avuga ko gusoma ibya politiki ubwabyo bifatwa nk'icyaha kigeretse ku bindi, bityo ibyo akeneye ni ibya sociologie, religion, philosophie n'ibindi binyuranye bya sciences humaines. Uwaba hari icyo afite niyo cyaba kiri mu buryo bwa soft yakitwohereza kuri email iyi ngiyi, twazayifotora impression ubundi tukayimushyikiriza. Hakaba hari n'ibyo yadusabye kumugurira, nubwo inaha bigoye kubona amaguru y'ibitabo, ariko tuzagerageza. Turabashimiye mwese abakomeje kudukurikira. Kuwa gatanu utaha nabwo tuzasura undi, ni Dr Kayumba Christophe. Mu gusoza iki kiganiro cy'intashyo za Aimable Karasira Uzaramba, tubibutse uko iburana rye ryagenze ubwo aheruka mu rukiko ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2022. Tariki ya 31 Gicurasi umwaka wa 2021, tariki ya 7 Nyakanga umwaka wa 2022, amezi abaye 18 n'iminsi 8, Aimable Karasira Uzaramba atawe muri yombi, akaba agifunzwe iminsi 30 y'agateganyo mu gihe ataratangira kuburanishwa mu mizi. Nubwo uyu munsi tariki ya 7 z'ukwa 7 umwaka wa 2022 byari biteganyijwe ko Aimable Karasira Uzaramba atangira kubana mu mizi, siko byagenze, kuko yazamuye inzitizi zituma adatangira kuburana, agasaba ko zisuzumanwa ubushishozi bitise byazaba ngombwa akivana mu rubanza bakaruca uko barwumva zigakamwa zitahanye. Urubanza rwa none ni urubanza rwakurikiwe n'abantu benshi, abashinzwe umutekano bari benshi. Mu rukiko haba hari umucamanza, abashinjacyaha 2 b'abagore ndetse n'abunganizi 2 ba Aimable Karasira Uzaramba. Mu gihe ushize ugaheruka kuburana urukiko rwari rwatanze uburenganzira bw'ifatwa ry'amajwi n'amashusho, ibi bikaba byakozwe mu buryo kugira ngo bigaragaze ko iburanishwa ryakozwe mu mucyo. Kuri inshuro ho ntibyashobokaga, ni nacyo kintu cya mbere abanyamakuru na buri wese bitabiriye iburanisha babanje kwihanangirizwaho. Gufata amajwi n'amashusho byari bujijwe nk'uko twabivuze, kandi hejuru abashinzwe umutekano bari benshi, umutekano warurinzwe ku buryo buhanitse. Karasira Aimable yabujijwe kwinjira mu rukiko agafuka ke akaba atarazi aho bakajugunye. Ibi byateye inzitizi zikomeye, dore ko yamaze iminota hafi 40 aburana agafuka ke avuga ati ako gafuka ndagakeneye. Ni mu gihe ushinzwe kurinda abagororwa yamuzaniye ibitabo bye bigeretseho biri hejuru birimo ibyo akoresha mu iburanisha. Ibi ariko Karasira ntabyishimiye, yakomeje avuga ati ngewe nkeneye agafuka kanjye.
usanzwe azi Karasira Aimable wese amwitegereje uko yasaga asohoka mu modoka y'abagororwa ajya mu cyumba cy'iburanisha yarahorotse bihanitse. Karasira Aimable usanzwe wari ufite ibiro byinshi bikabakaba ijana cyangwa se bisumbyeho, ubu bwo agaragara nk'ufite ibiro bitageze no kuri 50, mbese munsi y'umufuka wa sima. Aba yambaye agapfukamunwa k'ibara ry'iroza, yambaye imyenda y'iroza iranga imfungwa zitarakatirwa. Iyi myenda yambaye ni imyenda igaragara ko igenda irushaho kumusumba kubera ko nawe anuka umunsi ku wundi. Mu rukiko abakebaguzwa asa n'ufite igihunga. Karasira imbere y'urukiko, imbere y'umucamanza akaba yakomeje kuvuga ko afunzwe bunyamaswa. Inzitizi zose yatanze zituma atabana uyu munsi wa none zari zo gufungwa bunyamaswa, zari zo gufungwa mu buryo budakwikirwa muntu, zari zo kubuzwa kwivuza, zari zo gukenera kujya kwivuza, zari izo guhabwa ubumuntu, gufatwa nk'ikiremwa muntu, zari zo kwemererwa guhana n'umunyamategeko, zari zo gutegura urubanza rwe neza, zari zo kurindwa inkoni ukundi. Uko yafataga ijambo yagiye agaruka ku gusaba kubona ari hanze akivuza ku kwigenzura aherutse gukorerwa ndetse na raporo medicale yakozwe y'uburwayi bwe hashize umwaka wose, kandi akayumva ko hari byinshi byaba byarahindutse mu mubiri we bikeneye kongera gusuzumwa. Ubushinjacyaha bwo bwavuga ko yakomeza agafungwa kuko ngo uburwayi afite butamubuza kwitaba urukiko. Karasira Aimable imbere y'umucamanza yakomeje agaruka ku byo gufungirwa mu kato, umwihariko avuga ko udakwiye. Akaba kandi atemerwa kuvurwa uko bikwiye, ndetse akavuga ko umuganga wamwitayeho witwa Felix yaje kugira ikibazo nyuma yo kumwitaho uko bikwiye ashaka kumuhuza ndetse n'ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe. Karasira Aimable yagiye agaruka ku buryo abacungagereza bamurinze bikabije, bamucunze mu buryo avuga ko umuhungabanya, akavuga ko abamurinda bitwaje intwaro, mu gihe kandi abari kuvurwa. Karasira Aimable yavuze ko nabwo abadatekanye kubera ko abacungagereza baba bitwaje intwaro banamuhagarikiye. Ikindi yavuze nicyo kutabona dosiye ngo ayisome ngo ategure urubanza, ndetse no mu gihe ahuye n'umwunganizi we ntibabone iminota ihagije, ndetse n'ubwisanzure bukabura kuko baba bahagarikiwe. Ikindi akavuga ko yaba we yaba umwunganizi we batabasha kugira impapuro bahererekanya ngo babashe gutegura urubanza. Umwunganizi mu mategeko Maître Gatera Gashabana yavuze ko nawe yageze ku rukiko agiye kunganira Aimable Karasira bimubera ikibazo gikomeye, ko bitandukanye cyane nuko asanzwe yakirwa iyo agiye kuburanira izindi mfungwa, iyo agiye kuzireba ngo aganire nazo ku madosiye yazo yakirwa nk'umunyamategeko usanzwe, ariko yaba agiye kureba Karasira ngo ategure kuri dosiye ye ibibazo bikavuka ku buryo bukomeye. Karasira Aimable yabwiye umucamanza ko uburyo afunzwemo bukomeza kumwongera uburwayi, bwaba uburwayi asanganywe bw'ubuzima bwo mu mutwe ndetse bwa n'uburwayi busanzwe ku mubiri, dore ko afite n'ikibazo cya diyabete. Aha kandi umucamanza akaba yasabye ko hazaboneka icyemezo cy'uburwayi bwa diyabete. Karasira Aimable n'umwunganizi we bagaragaje ko akeneye abaganga b'inzobere bakurikirana uko ubuzima bwe buhagaze. Ubushinjacyaha bugendeye kuri raporo yakozwe n'abaganga yandi twavuze umwaka ushize, bavuga ko ibyaha by'ubugome yafungiwe bitakagombye gutuma arekurwa ngo aburane ari hanze aho abasha gutoroka ubutabera. Karasira Aimable we yongeye kwibutsa umucamanza ko kuba ari ibyaha bifitanye isano na jenoside avuga ko yamumaze habe ari ukumushinyagurira. Yongeye kuvuga ku kibazo cyo gukubitwa n'abacungagereza ngo imiburanire ye ntisobanutse, ngo uko atashye yamaze kubana bamubwira ko yaburanye mu buryo butari bwo, ko ibyo yaburanye bitari bikwiye, ko ibyo yaburanye bitari byo. Akavuga ko bituma kubitwa agakorerwa iyicarubozo ndetse n'abo bafunganye nabo bagakubitwa. Ibi akibaza impamvu yabyo, ko aba yaburanye wenyine abandi bakubitwa bazirikiye. Ndaguye abantu kuko wari umuyobozi, wibwira ko ari byiza muri gukorera igihugu, arindira ejo hazaza. Karasira Aimable avuga ko akorerwa iyicarubozo ry'ubwonko na roho, akavuga ko iyicarubozo yise psychologique ridatuma ashyira uturaso ku mubiri, kandi ko ridatuma abasha gutegura urubanza rwe nubwo yifuzaga kandi nubwo akifuza kuburana mu mucyo kugira ngo agaragaze ukuri kwaho ahagaze.
Karasira Aimable yavuze ko ubwo aheruka kwitaba urukiko abanyamakuru bagafata amajwi n'amashusho byateye ikibazo gikomeye cyatumye we nabo bafunganye batangira kwimwa ibiryo bakimwa n'amazi bya hato na hato. Ati sinumva impamvu buri gihe iyo maze kuburana bagomba kubona ibindi bihano by'inyongera mutigeze mungenera mwe bacamanza. Karasira Aimable mu kuvuga ko abo bafunganye bakubitwa yavuze ku ikwitwa rya Cyuma waminwe amatwi. Ibi nubwo ateruye izina rye ariko abazi uburyo Cyuma yakubiswemo uburyo yaminwe ingoma z'amatwi bahise bumva ko ariryo zina ari kuvuga. Ati uburyo dukwitwamo ntawe butaniye n'ibyo nabonye muri 1994. Ati biteye isoni n'agahinda ibyo mbona muri gereza kuko binyibutsa uriya mwaka w'1994. Karasira Aimable mu gutanga amazina ubushize hari izina yagarutseho ariko uyu munsi bwo yagarutse kwitwa Munyaburanga washwanyaguje amabaruwa uyu Karasira yaranditse asaba ubufasha bwo kubana nk'umucikacumu. Uyu Munyaburanga ni umwe mu bacungagereza bashinzwe gukurikirana imibereho y'imfungwa ndetse n'abagororwa. Uyu munsi ntabwo Karasira Aimable yagarutse ku izina Frank Rurangwa, izina yagarutseho ubushize, izina kandi rigaragwaho n'izindi fungwa kuko ari umwe mu bazengereje imfungwa n'abagororwa abakubita ababaza. Uyu akaba yaragizwe indahiro. Mu buryo acunzwemo Karasira Aimable avuga ko icyo abona hafi ye ni za pistole cyangwa se masutera ziba zifitwe n'abantu bambaye civile bamucungira hafi. Ibi akavuga ko nabyo bitamuha umutekano na gato. Karasira Aimable ubwo yavugaga ibyo kuza mu rukiko yavuze ko atari yifuje none kuburuzamo uyu munsi kuko atigeze yemerwa kubana n'umwavoka we ngo bategure urubanza, ariko ngo kubera ko abo bafunganywe nabo bakomeza kugira ikibazo iyo yaburanye cyangwa ataburanye. Muri abo bafunganywe nabo bari mu Cyuma Hassan bamwingingiye kwemera kwitaba urukiko ngo iminsi ikunde y'icumi. Mu bintu bishya Karasira Aimable yavugiye umucamanza uyu munsi ni uko yavuze ko mu mubiri we yumva hari impinduka zigenda zibaho kandi zitari nziza. Niho yavuze ko ashobora kuba yarahawe twatuzi ndetse ageze ahavuga ati muzanyice bigira inzira, ndambiye kugaragurwa. Yasabye ko bamwica bakoresheje akandoyi cyangwa se ubundi buryo bwari bwose ariko badakomeje kumwica rubozo hato na hato. Kumwica rubozo ni ruto ni ruto. Karasira Aimable yahaye gasopo abashinjacyaha avuga ko igihe azaba atangiye kubona mu mizi bakagera ku ngingo ya jenoside bagomba kuzitonda gukina ku mubyimba bafite ibibyimba kuko ngo hari ababyiyitirira bataranayikorewe. Akavuga ko ahangaha bizaba bisaba ko bitonda cyane mu buryo bazaba bamushinja cyangwa se mu biburanire yabo nk'uruhande ahanganye narwo. Mu kongera kugaruka ku cyizere gike agirira ubucamanza yavuze ko izi manza za politike kuzibana ari ukwangiza umwanya kuko ngo ziba zararangiye mbere y'iburanishwa ryazo. Umwunganizi we Maître Gatera Gashabana yagarutse ku burwayi bwo yunganira umaze imyaka isaga 20 afite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Akaba kandi avuga ko uburyo afunzwemo bikomeje kumwongera uburwayi, agasaba ko afungurwa by'agateganyo kandi ko mu gihe hafungurwa nta kimenyetso kimwe yakwangiza. Akongera akemeza ko Maître Gashabana akongera akemeza ko ku bijyanye no kwikura mu rubanza Karasira Aimable uzaramba avuga ko igihe ubuzima bwe butarahabwa agaciro, igihe atarafungwa kimuntu, igihe atarahabwa agahenge, urubanza azarwikuramo. Ku bijyanye n'uru rusobe rw'inzitizi Karasira yashyikirije urukiko kuri tariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 mwaka wa 2022, imyanzuro biteganyijwe ko izafatwa tariki ya 11 Nyakanga umwaka wa 2022 isaa 8 z'amanywa nk'uko byatangajwe n'umucamanza. Cyakora ntibizwi neza niba koko uru rubanza ruzasomwa kuri tariki ya 11 Nyakanga kubera ko uyu munsi ni kuwa mbere cy'cyumweru gitaha azaba ari ikiruhuko mu Rwanda ku rwego rw'igihugu. Iyi ni Pax TV Ireme News. Ese ibindi bitangazamakuru byo byakurikiye urubanza byarubonye rute? Rutega amatwi BBC n'Ijwi ry'Amerika. Aimable Karasira wahoze ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda nyuma agashinga urubuga rwa YouTube yise Ukuri Mbona, amaze kwirukanwa kuri ako kazi ke ubu akaba afungiye muri gereza y'Amageragere. Uyu munsi yabwiye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko afunzwe mu buryo yise butari ubwa kimuntu kandi ko akorerwa iyicarubozo. Bwana Karasira uhakana ibyaha aregwa birimo no guhakana jenoside yabivuze asaba urukiko ko rwamwemerera kuburana ari hanze, ariko rero ubushinjacyaha bwasabye ko Karasira akomeza gufungwa kubera ko uburwayi afite ngo butamubuza kwitaba urukiko. Inkuru irambuye twateguriwe n'umunyamakuru wacu Jean Claude Mwambutsa wari mu rukiko.
Aimable Karasira wananutse cyane bigaragarije ijisho yinjiye mu rukiko azengurutswe n'abacungagereza benshi. Hanze mu mbuga y'urukiko naho hagaragaraga abapolisi benshi barimo n'abitwaje intwaro. Ahawe ijambo, Karasira yateruriye ku nzitizi asaba ko zibanza gusuzumwa rubanza rukabona gukomeza. Yavuze ko afunze mu buryo butari ubwa kimuntu, aho avuga ko akorerwa iyicarubozo. Yabwiye urukiko ko afungiye ahawe nyine atemerewe kugera ahabona ngo agorore ingingo, ngo ntiyemerwa kwivuza uko bikwiye, kandi ngo na gake yemerwa guhura na muganga asuzumwa hagarikiwe n'abacungagereza bitwaje intwaro. Avuga ko iri ari ihohotera rikomeye kuko mu burwayi afite harimo ubw'agahinda gakabije busaba ko muganga amutega amatwi kandi bikaba ibanga hagati ya bombi. Karasira yavuze ko atemererwa gutunga dosiye ye y'ibirego ndetse ngo ntanemererwa kuganira n'umunyamategeko we mu gihe kirenze iminota 10. Ibi kandi byashimangiwe n'umunyamategeko Gatera Gashabana winubiye kutubahirizwa kw'ibanga ry'akazi risabwa kubunganira abandi mu nkiko. Buri gihe ngo aganira na Karasira bahagarikiwe n'abacungagereza, kandi itegeko rivuga ko iki kiganiro kigomba kubaho mu ibanga. Gashabana asaba ko uwo aburanira arekurwa by'agateganyo kuko uburyo afunzemo bumwongerera uburwayi bukomeye asanganywe. Yasabye ko Karasira yakwitabwaho n'abaganga b'inzobere mbere yuko akomeza kuburanishwa afite ubushobozi bwe bwose. Ubushinjacyaha ariko bwo busanga raporo yakozwe n'abaganga igaragaza ko Karasira ashobora gukomeza kuburanishwa nubwo ihamya ko afite uburwayi bw'agahinda gakomeye. Bwasabye ko akomeza gufungwa kuko akurikiranywe ibyaha by'ubugome, kandi ko gereza izakomeza kumuvura mu gihe bigaragaye ko bikenewe. Aimable Karasira wakunze kumvikana mu biganiro binenga ubutegetsi yatawe muri yombi mu mwaka ushize rwagati. Ibyaha aregwa birimo gupfobya jenoside no kuyiha ishingiro, ariko we akavuga ko kumurega ibi byaha ari ugushinyagura kuko nawe yarokotse jenoside ndetse akemeza ko ari nayo yamumariye umuryango. Aimable Karasira Uzaramba azwi ku ruhara yakoze mu guhanira agateka kazira muntu aregwa ivyaha vyo gutemera jenoside. Yatangarije sentare nkuru ya Nyarugenge ko abamucunga mwibohero bamukubita bamuziza ko aburana mu buryo badashaka. Ni inkuru y'umumenyesha makuru w'ijwi ry'Amerika Eric Bagirugusa ari Kigali mu Rwanda. Uku kwishinganisha kw'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu bwa Aimable Karasira Uzaramba yagushingiye ku bikorwa avuga ko abamurinda bamukorera muri gereza, ni ibikorwa yita iby'iyicarubozo ry'ubwonko, kumukubita, kwanga kumuvuza, kumwima ibiryo n'amazi bya hato na hato n'ibindi byangombwa nkenerwa. Yavuze ko inshuro aburanye zose haba hagomba gutanga ibihano kuri we cyangwa se kuri bagenzi be bafungiwe mu kato. Karasira yabwiye urukiko ko kubw'umutimanama we yumva ntacyo yishinja ku byaha aregwa. Yavuze ko bwaheruka mu rukiko yageze kuri gereza ubuyobozi bwayo bumubwira ko yaburanye ibitari byo. Yavuze ko amajwi n'amashusho byafashwe n'itangazamakuru uwo munsi byamushyize mu kaga gakomeye. Yavuze ko byabaye intandaro yo gukubita mugenzi we atavuze mu mazina bamumena amatwi. Karasira avuga ko byamuhahamuye bimwibutsa ibyo yahuye nabyo muri jenoside yo muri 1994. Yavuze ko kubwe kubera atahawe umwanya wo kubonana n'umwunganira mu mategeko ngo bategure urubanza atagombye kuba yaje kuburana. Gusa kubwa bagenzi be bafunganywe barimo Cyuma Hasani ngo bamwinginze yemera kuza agamije ko bwacya kabiri. Karasira yabwiye umucamanza ko ibyo abona muri gereza biteye isoni n'agahinda. Mu mboni ye ntaho bitaniye n'ibyo yabonye muri 1994. Yavuze ko arindishwe utubunda dutoya twa masotera tuba dufitwe n'abantu bambaye civili kandi ngo arabatinya cyane. Avuga ko we na bagenzi be bake bafungiwe ahantu hihariye. Yabwiye umucamanza ko nagira icyaba bizaba byagambiriwe kuko mu magambo ye afungiwe aho umwana aranyina ntiyumve. Ubushinjacyaha buvuga ko Karasira abura n'ibyaha by'ubugome bityo ko bitamubera impamvu zo gufungurwa by'agateganyo. Uregwa yasubije ko niba nafite ubugome ari umusaruro w'amateka asharira umuryango nyarwanda wanyuzemo. Yavuze ko nta gukina ku mubyimba umuntu ufite ibibyimba kandi ko hari ababyitwaza bakarenganya abandi ntaho bahuriye nabyo. Yabwiye urukiko ko asigaye yiyumvamo impinduka mu mubiri ko bishoboka ko hari ibindi gereza imuha. Ati hari n'utuntu natangiye kwiyumvamo bashobore kuba bampereza kutuzi. Yabwiye urukiko ko uburyo afashwemo bigaragaza ko adashobora kurekurwa na rimwe. Yavuze ko ubuyobozi bwa gereza bwemeza ko bufunga ariko hakagira n'izindi nzego zigena uko bafunga. Karasira yabwiye urukiko ko nibikomeza bityo azasaba kwikura mu rubanza wo kuguma mu bintu yita ikinamico. Avuga ko bishoboka ko azi n'imyaka azafungwa. Yavuze ko ibyaha byose aregwa bitari ukuri ariko anasaba ko binashobotse bamwica hakiri kare aho gukomeza kumugaragurira muri gereza. Imiburanire ya Karasira yakunze gukurura amarangamutima mu rukiko nk'aho avuga ko ku manza za politiki mu Rwanda kuziburana bisa no guta umwanya kuko ziba zararangiye kera. Ubundi yajya gukoresha imvugo zitaboneye mu rukiko umwunganizi yamukebura uregwa ati n'ubundi byo mu Rwanda byose nicyo kimwe
ntibabyihorere. Umunyamategeko Gatera Gashabana umwe mu bamwunganira yongeye gutanga inzitizi imusabira gufungurwa by'agateganyo akaburana ari hanze kubera impamvu z'uburwayi. Ashingiye ku ngingo z'amategeko, Gashabana yavuze ko ku byaha byose ukurikiranyweho icyaha cyangwa umwunganira ashobora gusaba urukiko kumurekura by'agateganyo bitewe n'aho ikurikirana cyaha rigeze. Yibukije ko kuva Karasira yafungwa batahwemye kugaragariza urukiko ko afite ikibazo cy'uburwayi. Mu mwaka ushize 2021 ibitaro bikuru bya kaminuza CHUK byemeje ko afite uburwayi bwo mu mutwe amaranye imyaka hafi 20. Ni uburwayi bukomoka ku mateka asharira ya jenoside yanyuzemo. Gatera Gashabana akavuga ko kuba hariyongereyeho gufungwa nabi bishobora kurushaho kumugiraho ingaruka. Yibukije ko umucamanza afite inshingano zo kwita ku mibereho n'ubuzima by'ukurikiranyweho icyaha. Umunyamategeko Gatera Gashabana aravuga ko Karasira aramutse afunguwe by'agateganyo byamubera umwanya mwiza wo gukurikiranwa na muganga kandi nta kimenyetso yahungabanya. Yazamuye impungenge ko ku bandi bafungwa yunganira iyo agiye kuri gereza kubasura nta kibazo ahura nacyo. Gusa kuri Karasira n'umwihariko kuko nta nibanga ry'akazi ke gereza yubaha. Ubushinjacyaha buravuga ko iby'uruhande baburana rusaba nta shingiro bifite. Nta byinshi bwavuze ku byo Karasira ashinja abamufunze. Bwisunze amategeko, ubushinjacyaha bwasobanuye ko iyo urukiko rwaregewe mu mizi ukurikiranyweho icyaha akomeza gufungwa kugeza urubanza ruciwe cyangwa urukiko rubibonye ukundi. Bwavuze ko impamvu zikomeye zatumye afungwa zikiriho kandi bumukurikiranyeho ibyaha by'ubugome. Bwavuze ko ibyavuye mu iperereza bihagije kuba Karasira yakomeza gufungwa. Ubushinjacyaha bwavuze ko gereza afungiwemo umuvuzi uko bikwiye kuko atari we wenyine uhafungiwe. Bwabwira urukiko ko uburwayi afite butamugira umuntu udashobora gukurikiranwa n'amategeko. Iburanisha risoje, Karasira yasabye urukiko kumuha icyizere niba nava mu rukiko atari bugirirwe nabi. Imibanire ye n'abacungagereza yayifashe nk'umuyahudi n'umwarabu badashobora kumvikana. Yifashishije amagambo yo muri Bibiliya. Karasira yabajije umucamanza ati, muzagezaho muca imanza zita ku cyubahiro cy'abanyabyaha mugaca imanza zita ku mfubyi? Umucamanza aramushimira. Karasira barinzwe bikomeye n'abapolisi benshi barimo n'abakuru ndetse n'abacungagereza. Ubushinjacyaha bumurega ibyaha 4: guhakana jenoside, guhisha ingiro jenoside, gukurura amacakubiri mu banyarwanda no gutangaza amakuru y'ibihuha. Ibyaha byose arabihakana akavuga ko bishingiye ku nyungu za politiki. Uru ni urubanza rwagombye kuba rutangira kuburanishwa mu mizi, ariko Karasira akavuga ko igihe cyose uburenganzira bwe butazubahirizwa atazaburana. Icyemezo ku nzitizi batanze kizafatwa ku itariki ya 11 z'uku kwezi.